Uyu munsi nazindukiye ku mbuga nkoranyambaga ariko naje gusanga inkuru abantu bose bahurizaho ari uraswa ry'umugabo bita Donald Trump. Mwese muramuzi ni umugabo udahangarwa ndetse dukurikije n'ubudahangarwa bw'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo byari kumvikana buryo ki yaje kuraswa. Ariko uyu munsi naje kureba mu itangazamakuru rya hano mu Rwanda nsanga nta n'umwe urimo kuvuga ese uwo mwana warashe Donald Trump ninde, yamurashe kubera iki, yatumye nande, ese uwo mwana afite imyaka ingahe. Ibyo byose ntibyavuzweho ndetse nta n'uzi uwo mwana wamuhaye imbunda cyangwa se uwamutoje, dore ko yari umwana mutoya w'imyaka 20. Ese wakwibaza ngo uyu mwana w'imyaka 20 yapfaga iki na Donald Trump? Yamwangiraga iki? Ese niba ari gatumwa yatumye nande? Ayo niyo makuru tugiye kureba muri aka kanya. Wowe gumana natwe kanda subscribe ubundi ducukumbure. Niba murimo kureba neza kuri ayo mashusho ndimo ku present aka kanya, Donald Trump ahantu yarahagaze kuri stage, ku ruhande rw'iburyo rwe hari indi nzu yari iriho FBI cyangwa se abashinzwe umutekano wa Donald Trump. Hari abagabo babiri bari bafite imbunda biteguye kurasa umwanzi aho yaturuka hose. Ariko hirya yaho gato ya muri fiti zitarenze 150 hari inzu yitegeye neza neza aho Donald Trump ari. Niba ubireba neza uwo mwana ahantu yari byari byoroshye kundi muntu wari wese wamubona, yari kumubona agahita mumenya. Ndetse si ibyo gusa kandi abashinzwe umutekano bari bari aho ngaho bagose umuntu wese winjiragamo bamusakaga bidasanzwe, dore ko bagucakasaga kabone nubwo waburi inshuti ya Trump cyangwa waje umuherekeje muri kumwe mwavuye mu modoka imwe, bagusakaga ndetse bakamekinga shuwa ko ibintu byose biri ku murongo. Ese wakwibaza ngo uyu mwana yakoze iyihe myitozo yatumye abasha kurasa Donald Trump, yemwe akagira aho amurasa ku gutwi? Si ibyo gusa kandi dore ko yari yisha undi muntu yamurasha aramwivugana, undi baramurasa arakomereka bikombeye ajya mu bitaro, ndetse yaje kurasa amasasa arenga 11. Reka twumve ubuhamya bw'umuntu wari wibereye aho kuri tere. Uyu nguyu yari maragira ati, njye narindi kuri tere nirebera uko ibintu bimeze, nza kubona umwana uri hejuru y'ibati arimo gufura imbunda yitwa Rova R5. Yayiforaga abwira abapolisi ngo dore umuntu uri hejuru y'amabati arashaka kuturasa, yari hejuru y'igisenge cy'inzu banga kubyumva. Ese aba bapolisi bamaze iki ko baje ahangaha bakaba batarimo kutwumva? Noneho muri ako kanya hashize nk'iminota 2 gusa Donald Trump yaje kuvuga ijambo ati iki gihugu kirimo kangaratete nta nubwo kizakomera. Mu gihe arimo kuvuga ayo magambo, bamurashe isasu rya mbere ntiryamufata, irya kabiri rifata ugutwi, nuko aravuga ati siko bya bintu bikomeye, ahita ajya hasi by'igitaraganya. Mu gihe bataramenya ibibaye, umwana akomeza kurasa andi masasu agira mu 8. Aba Secret Service bahise bamwegera by'igitaraganya bamwubara hejuru kugira ngo barebe yuko bacunga ubuzima bwe bakarinda amagara ye. Ahangaha mureba amanuka, bari bamaze kumubwira ko bamaze kwica umuntu wamushakaga kumuhitana. Aho hantu ubona hatukura ni amaraso ya Donald Trump ari ahantu yari ari neza neza. Ibi bintu byari bya nyabyo kandi byari bifite gahunda. Nyuma y'aho iryo raswa rirangiye, Donald Trump agejejwe mu buhungiro, baje gutangaza amakuru ko wamwicanye yishwe. Bamwita Thomas Mathew Cooks, dore nguwo ku gisenge cy'inzu. Ariko nawe byaje kugaragara ko yari ku ruhande rwa Donald Trump, gusa baje gusanga nta byangombwa afite. N'ayo makuru yose yaje kumenyekana nuko bifashishije icyo bita DNA test, baza gupima umwana awavuka naho aturuka ndetse n'agace aherereyemo bifashishije DNA. Kugira ngo ujye umenye amakuru ari up to date kandi yuzuyemo ubusesenguzi bwinshi, ndagusaba gukora akantu kamwe, wowe kanda subscribe ubundi dukomezanye.